Yo my people wagwan mumeze mtereka nizere ko mumeze neza cyane bantu banje n'ukuri kose ndabakunda cyane and of course it's your boy Emmanuel kwishimwe bambazaniye amakuru agiye agezweho meza cyane reka nizere ko amaze gukora subscribe kuri Kigali YouTube kugira ngo atuzagira inkuru nimwe izaje gucika umunsi kuwundi tugenda tubahereza stories za fresh sana reka nizere ko amaze gukora subscribe kuri Kigali YouTube wakanze nakazogera and of course mbere yo gutangira uyu munsi mbabwira stories zanjye mfite reka mbaze mbabwire company imwe rukumbi yabafasha kohereza ibintu hanze y'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se kubitumiza hanze y'igihugu cy'u Rwanda bikagugeraho mu Rwanda mu minsi mike cyane kandi ku giciro kiri hasi cyane iyo company na yindi yitwa Frame Shipping Limited urabunse ubakeneye wabahamagara cyangwa se ukabandikira kuri 0788 687 90 ubundi ibintu byose bigakomeza kugenda neza cyane uyu munsi stories ebyiri uyu munsi kabisa mbafitiye stories ebyiri story ya mbere ifite ahantu ihuriye na sky tu wabagahe uyu mugabo ameze neza cyane ndaje mbabwire story ukuntu imeze cyane n'amateka akoze uyu munsi buri muntu wese w'umugabo cyangwa se buri muntu wese wavutse abashaka kujya imbere y'amategeko hanyuma akamanika ukuboko akavuga ngo njyewe nemeye kubana n'uyu muntu ubuziraherezo imbere y'amategeko Sky 2 bimeze bitendaje mbabwire story yose mukanya bafite na story y'umwana wa Kimenyi Yves uyu ni umunyezamu w'ikipe ya Kiyovu Sport ndetse na Muyango Claudine uyu yabaye Miss Photogenic muri Miss Rwanda 2019 urumva ko no muryango w'ibyamamare umuhungu wabo witwa Kimenyi Migarianis ari kugenda yandika amateka nabyo ndibuze kubigarukaho cyane hanyuma reka duhere kuri Sky 2 wabagahe uyu mugabo n'umuhanzi ubungu basigera abaye n'umunyamakuru ukorera kuri YouTube akorera kuri YouTube channel yitwa Kim TV yini YouTube channel asigaye akoreraho ibiganiro bigiye bitandukanye aho aba yicaye mu muhanda abwira abantu amakuru agiye atandukanye bagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye kuri YouTube n'umuhanzi ukora indirimbo ariko abantu benshi bamukundiye amaslang cyangwa se ibiganiro yakoraga kuri YouTube n'ubungu bagikora ku ma YouTube channel agiye atandukanye abantu baramukunda cyane Sky to abantu baramukunda cyane kobera slang yabaga fite by'umwihariko slang yafashe cyane kanamenyekana cyane n'ukuba udaheruka kubona umuntu hanyuma mwahuruga yatumubwira ati eh wabagaye papa ubundi bwa agahita gusubiza ngo na bagino iyo ni slang ya Sky 2 ni we wayizanye hanyuma Sky 2 uyu munsi ku itariki 20 ukwezi kwa mbere 2022 ni kuwa kane Sky 2 yagiye mu murenge hanyuma mani kukuboka aravuga ngo njyewe nemeye kubana n'umugore wanjye witwa Sandrine ubuziraherezo ababizi barabizi ubundi famiye yabanaga n'ubundi mu busanzwe ni famiye imaze imyaka iriho kubera ko bafitanye n'umwana yitwa Sandrine niwe mugore wa Sky 2 hanyuma bagiye mu murenge hanyuma Sky 2 amane ku kuboko ndetse n'umugore we amane ku kuboko ubundi basezerana imbere y'amategeko ibintu byose bimeze neza cyane murabona Sky 2 mugakote kameze neza cyane murabona mwipanaro ya white ndetse n'inkweto imeze gutya n'ikiri neti cya fresh sana ari kumwe n'umugore we arimo ararahira afashe ku idarapo avuga ngo uyu mugore agiye kuzaba umugore wanjye ubuziraherezo kandi urabona ko ni ibintu byiza cyane amakuru yuko Sky 2 yagiye mu murenge acicikanye mu masaha make ashize ku mbuga nkoranyambaga nibwo abantu batangiye gupostinga ayo mashusho ku mbuga nkoranyambaga babwira abantu ko Sky 2 yagiye mu murenge hanyuma abantu benshi bamuhaye congratulations bamubwira ngo Imana izabane nawe mu rugendo atangiye cyangwa se yaramaze iminsi arimo Imana izabahe kubana ubuziraherezo koko nk'uko babirahiriye imbere y'amategeko Sky 2 reka natwe tumubwire ngo congratulations Imana izabane nawe cyangwa se Imana izamugende imbere muri byose ndetse umuryango we uzabe ubuziraherezo nk'uko yabirahiriye ndetse Imana izabane nabo muri byose hanyuma iyo yari inkuru ya Sky 2 umwe mu bantu bakundwa cyane n'urubyiruko ko by'umwihariko abantu bakunda slang kubera ko bafite slang nyinshi cyane kandi za fresh sana bazino gutera story cyane ku buryo abantu baryoherwa Sky 2 rero amaze gukundwa n'abanyarwanda benshi cyane reka tureke iyo story ya Sky 2 twamaze kumubwira ngo congratulations nawe rejya muri comment section ubundi wandike ngo congratulations Sky 2 Imana izabane nawe cyangwa se Imana izabe mu rugo rwawe reka duhindure story nabikubwiye ngo ufite story ebyiri ya mbere yari iya Sky Sky 2 story ya kabiri sasa ubundi abana baba stari nabo bagomba kuba ari abastari
ababizi barabizi abana b'abastari nabo bagomba kuvuka ari abastari bagakura ari abastari bameze neza cyane. Uyu mupeti yitwa Kimenyi Miguel Yanis. Uyu ni umwana wa Kimenyi Yves ndetse na Muyango Claudine. Nabakubwiye Kimenyi Yves ni umugaridiye w'ikipe ya Kiyovu Sport ni star ndetse ajya akinira rimwe na rimwe n'ikipe y'igihugu igeze no kuba umunyezamu wafatishije cyane nubwo ubu ngubu atakiri kubanzamo cyane ariko ni umunyezamu mwiza cyane. Muyango Claudine uyu yabaye Miss Photogenic muri Miss Rwanda yabaye mwaka 2019 nawe ni umustar cyane. Hanyuma uyu mwana babyaye bakamwita Kimenyi Miguel Yanis yaciye agahigo ko kuba ariwe mwana mu Rwanda ukurikirwa n'abantu benshi cyane. Uyu mwana igiye kuri Instagram ye yitwa Kimenyi Miguel Yanis n'ubundi usanga afollowingwa n'abantu 10,000 n'abantu 500 niwe mwana mu Rwanda ukurikirwa n'abantu benshi. Amaze gushyira post hanze 26 hanyuma afrowinga abantu 8 gusa harimo uwitwa Nyinzigabo Festo. Uyu ni inshuti cyane y'umuryango wa Kimenyi Yves. Uyu mwana kandi Kimenyi Miguel Yanis afrowinga papa we witwa Kimenyi Yves, agafrowinga mama we witwa Uwase Muyango, agafrowinga n'undi witwa Anik wa Muyango, undi witwa ex Samantha, witwa Angeliki, witwa Angelique Kaneza ndetse n'uwitwa Mels IDN. Abo bose ni abantu afollowing abantu 8 gusa ariko afite abafollowers 10,000 n'abantu 500. Ubundi iyo wavukiye muri famiye y'abastari nawe ubugomba kuba umustari. Peti tangiye gukubita 10,000 ataragira n'umwaka. Uyu mwana yavutse mu mwaka wa 2021 nibwo Muyango Claudine yibarutse iki kibondo cyiza cyane. Niyo ukirebye ubona giteye imuwe nta kuntu nawe utagifollowinga. Niba ukoresha Instagram nukuri ujya gufollowinga uyu mwana. Ni umwana mwiza cyane, umwana ugaragara neza cyane, aba ari kumwe na mama we ubona ni cyane cyiza cyane gisa neza. Ni umwana w'umuhungu witwa Kimenyi Miguel Yanis ufollowingwa n'abantu 10,000 n'abantu 500. Ariko nawe urebye ukuntu asa, urebye ukuntu agaragara, ukibona kiri guseka kandi kibondo cyiza cyane n'ukuri gitayimuwe, nawe wagifollowingira icyo ngicyo ni cyane cyiza cyane. Njyewe nanagifollowinga ariko mbabwiza ukuri, umwana mwiza cyane kabisa. N'umwana rero ukomeje kugarukwaho mu binyamakuru bigiye bitandukanye kubera ko niwe mwana ufollowingwa n'abantu benshi mu gihugu cy'u Rwanda. Ibi bintu birasanzwe ku bastari bagiye bakomeye nk'uwitwa Cristiano Junior. Ni umwana wa Cristiano afollowingwa n'abantu benshi cyane ariko biba byaratewe na papa we kubera ko papa we ni star nawe rero agomba kuba star ku mbuga nkoranyambaga, bagomba kumufollowinga cyane. Ibi ngibi rero byaranatangiye kuri Kimenyi Yves ndetse na Muyango Claudine, umwana wabo bamufungurije Instagram account ndetse ubona ko ibintu biri kugenda neza, abantu bamufollowinze ari benshi cyane 10,000 birenga. Hari abastari baba bari kuzamuka cyangwa se abantu bakuru badafollowingwa n'aba bantu 10,000 ni abantu benshi cyane. Iyo ugiye kuri biography yo kuri Instagram yitwa Kimenyi Miguel Yanis, kuri biography haranditse ngo welcome to my Instagram page, account run by mom cyangwa se account ikontrolwa cyangwa se ikoreshwa na mama, ndetse niwibagirwe ko papa ari we role model wanjye. Byanditse mu cyongereza ngo not dad, dad is my role model. Ndese agahita yandika ngo Kimenyi Yves official na Uwase Muyango ari ababyeyi banjye. Kimenyi Yves, Uwase Muyango are my parents cyangwa se ni ababyeyi banjye. Ni umwana uri kugenda uvugwa mu binyamakuru bigiye bitandukanye kubera guca agahigo ko kuba ari we mwana wa mbere ukurikirwa n'abantu benshi mu Rwanda. Ngira ngo uri kubona n'amafoto n'umwana mwiza cyane usa neza we. Mbega cyane cyiza. Ayo niyo makuru nari ngufitiye uyu munsi. Yari inkuru ya Sky TV yuko yagiye mu murenge ndetse n'uyu mwana wa Kimenyi Yves uri kugenda ubica bigacika ku mbuga nkoranyambaga. Reka ngushimire cyane wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi, n'ibyo agaciro komeza uzajya udukurikirana natwe nabo tuzahwema kuguhereza amakuru y'imyidagaduro azajya bagezweho, haba amakuru yo mu Rwanda, muri Afurika ndetse no ku isi hose. Reka nizere ko ukomeje kugira ibihe byiza cyane. Reka nizere ko umeze neza
cyane ariko mwifuriza kugira umunsi mwiza cyane ndetse no gukomeza kugira ibihe byiza cyane amazina yanjye ni ya yandi ni ikwishimwe Emmanuel kandi nizere ko amaze gukora subscribe kuri Kigali YouTube nitwa ikwishimwe 13 kuri Instagram shase nange wagenda ukankurikirana ubundi bintu byose bigakomeza kugenda neza cyane